uhura n'ibibazo ntibivuze ngo ure kuri Imana kuko wahuye n'ibibazo. Niki cyatuma wimura Uwiteka? Nta gihari. Twongere tugarukire Uwiteka nawe azatugarukira. Nuko ngo turabasuhuje mwebwe mukomeje kudukurikira kuri Mukakarangwa TV, haba mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba bwaryo ndetse n'umujyi wa Kigali. Uyu munsi rero tubafitiye umukozi w'Imana agiye kubagezaho ijambo ry'Imana. Muze kurikurikirana kugira ngo rigire ikintu ribafasha, kandi nkwibutsa ko ugomba gukora subscribe kuri Mukakarangwa TV, share, comment, kugira ibikorwa byacu byaguke. Murakoze cyane, reka tumwakira tugezeho ijambo ry'Imana yaduteguriye. turabashuhuje abadukurikiye, abakurikiye Mukakarangwa TV. Amahoro y'Imana nabane namwe, tunejejwe namwe. Shalom, shalom, shalom. Reka dutangire dusenga Imana tubone kumva ijambo twahawe. Turagushimiye Uwiteka Imana ishobora byose, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera, uri Imana igira neza, uri Imana yabanye natwe, uri Imana twabonye kenshi, warakoze. Turaguhamagaye kugira ngo aka kanya uzubane natwe, dufashe ikiganiro cyo kubwira ubwoko bwawe. Twe ntacyo dufite cyo kuvuga, ariko wowe ufite ikintu wavuga ukabwira ubwoko bwawe. Ubwari bwaragiye bukagaruka, n'ubwari bugiye kugenda bugakomeza urugendo, kuko uri Imana ibishoboye kandi ukaba uri Imana idukunda. Uri Imana ijya iducyaha ukunyura ukatugarura. Turakuraritse uza wivange mu byacu, kandi buri wese akubone uko abikeneye, mu izina rya Yesu Kristo wanesheje. Amen. Uwiteka kuki watwibagirwa, kandi ukatureka igihe kirekire, utwigarurire natwe tukugarukire. Uwiteka kuki watwibagirwa, kandi ukatureka igihe kirekire, utwigarurire natwe tukugarukire. Utwigarurire natwe tukugarukire. Utwigarurire natwe tukugarukire. Utwigarurire natwe tukugarukire. Tutangije umuririmbyi uvuga ngo ayi Uwiteka ni gute watureka ukatwibagirwa. Noneho barongera barasenga ngo noneho ngo twigarurire natwe tuzajya tukugarukira. Rero reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yosuwa ibice 22 umurongo wa 9. Haravuga ngo biyubakira igicaniro kuri Yorodani. Nuko Abarubeni,
n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase basubirayo bava mu Bisiraheli i Shilo yo mu gihugu cy'i Kanani bajya mu gihugu cy'i Galeyadi icyo bahinduye aho bahawe gakondo nk'uko Uwiteka yategekesheje ururimi rwa Mose. Bagera mu gihugu gihereranye na Yorodani mu gihugu cy'i Kanani bahiyubakira igicaniro cy'amabuye kuri Yorodani cy'ikimenywa bose. Bukeye Abisiraheli bumva ko Abarubeni n'Abagadi n'ab'igice cy'umuryango wa Manase bubatse igicaniro mu irasukiro ry'i Kanani mu gihugu gihereranye na Yorodani mu bw'Abisiraheli. Nuko rero Abisiraheli babimenye, iteraniro ryabo ryose riteranira i Shilo kugira ngo bajye kubarwanya. Amina. Reka dukomerezeho kuri uyu murongo wa 16. Iteraniro ryose ry'Uwiteka ryadutumye ngo iki gicumuro mwacumuye ku Mana y'Abisiraheli mwagicumuriye iki, ko muretse kuyoborwa n'Uwiteka mukiyubakira igicaniro mukamugomera? Mbese igicumuro cya Pewoni kiratworoheye, icyo tutarakiranuka nacyo na bugingo n'ubu? Nubwo mugiga yateye mu iteraniro ry'Uwiteka byatuma muteshuka mukareka kuyoborwa n'Uwiteka, kandi uyu munsi nimugomera Uwiteka ejo azarakarira iteraniro ryose ry'Abisiraheli. Niba igihugu cyanyu ari igihugu cyanduye, nimwambuke muze mu gihugu cy'ubuturo bw'Uwiteka, aho ihema ry'Uwiteka riri, muturane natwe. Ariko mwe kugomera Uwiteka, natwe mwe kutugomera, ngo mwiyubakire igicaniro gitandukaniye Uwiteka Imana yacu. Mbese wa mugabo Akani mwene Sera ntiyacumuye akenda ku byashinganywe umujinya w'Uwiteka ugaherako ukamanukira mu iteraniro ry'Abisiraheli? Kandi ubwo uwo mugabo yacumuraga, si we warimbutse wenyine. Amina. Amina. Dusomye ijambo ry'Imana rirerire, ariko ndagira ngo tubashe kugendana. Haleluya. Intego y'iri jambo iravuga ngo kugomera Uwiteka. Mu by'ukuri Abisiraheli bari benshi, kandi nubwo bari benshi bari bagiye inzira imwe, bari bafite gahunda imwe. Imana ishimwe. Gahunda yabo yari yo kujya i Kanani. Nuko ngo baragenda bagiye kugera mu marembo y'i Kanani. Bagiye kuhagera batangira kwicamo ibice. Habonetse igice kigumana n'Uwiteka, haboneka n'ikindi gice cy'abo mu muryango w'Abagadi n'Abamanase, ngo hanyuma ngo basubire inyuma, ngo bazana bitaga ngo i Shilo. Bamaze kuhagera ngo bahise bifatira amabuye, ngo bahita yubakira igicaniro. Icyo gicaniro ngo kandi ngo cyahise kiba ngo ikimenywa bose. Haleluya. Bamaze kwibakira icyo gicaniro bitandukanya n'abandi, baba baje bo ngo mu marembo y'igihugu cy'i Kanani cy'isezerano. Uyu mwanya nagira ngo nkubwire ngo ikintu cyatuma utandukana n'abandi ntabwo ari cyiza. Igihe cyose uzumva ko ugomba gutandukana n'abandi, uzabona ingaruka mbi, kuko uzaba witandukanije n'abandi. Waba udukurikiye uri kwitandukanya n'umuryango wawe, waba udukurikiye uri kwitandukanya n'abo mwabanaga mu itorero, waba udukurikiye uri kwitandukanya n'abo mukorana mu kazi, waba udukurikiye uri kwitandukanya n'abagurupe runaka cyangwa muri kore cyangwa abantuzi runaka cyangwa abakozi b'Imana. Numvaga kubwira ijambo tugomba kurwanya icyadutandukanya ku murimo w'Imana. Ababisiraheli bari bashyize hamwe, kandi icyo gihugu bari bari kujyamo Uwiteka yari yarafashe ururimi rwa Mose arutegekesha ko icyo gihugu ari icyabo. Haleluya.
arangije gutegeka iki gihugu baragihabwa, kuko Uwiteka ari inshuti ya Mose, kandi ururimi rwa Mose rwararemaga kuko Uwiteka rukoreshaga itegeko. Hanyuma ngo bamaze kuhagera ntabwo biciyemo ibice batarahagera. Hari igihe tunanirwa ku munota wa nyuma tukicira inzira, ariko Imana yongera itugarukeho nk'uko umuririmbyi yavuze ngo twigarurire, natwe turagaruka. Haleluya. Arangije aravuga ngo none twigarurire. Haleluya. Numara kutwigarurira natwe turagaruka. Imana ishimwe. Nuko ngo barangije kugaruka, barangije kuba hafi, barangije kwegerana, ngo bagarukiye Uwiteka bajya gukorera izindi mana. Abisirayeli bamaze kubimenya. Haleluya. Bariyubakira, bamaze kwiyubakira Abisirayeli bagenzi babo bagumye ku Uwiteka, bamaze kubimenya baraterana bakora inama. Inama yanziye ko bagomba kubatera bakabarwanya kuko bimuye Uwiteka. Barababwira ngo nimba mwabonye mugiga yahageze nibivuze ko mugomba kurekura Imana yanyu. Hari igihe uhura n'ibibazo, nibivuze ngo urekure Imana kuko wahuye n'ibibazo. Niki cyatuma wimura Uwiteka? Nta gihari. Twongere tugarukire Uwiteka nawe azatugarukira. Nuko ngo barababwira ngo nk'uko Akana yakoze icyaha rumwe hagapfa benshi, niko namwe mugumye ukwanyu natwe tukaguma utwacu, Imana yaturakarira ikatwica. Hari igihe utandukanya n'abantu ugateza ibibazo n'abandi. Ndagira ngo umuntu wese udukurikiye tugiye gusenga Imana yirinde kwitandukanya, yirinde kugomera Uwiteka, yirinde kwifatira iyindi Mana itari yo mu muryango yamenyereye, ahubwo twese dusenga Imana idushoboze. Reka dusenga Imana. Ariko ngo barabateye barabarwanya. Uyu mwanya Uwiteka arwane aneshe, atari abantu bari kukurwanya, atari abantu bari kukwimura, namara kubatera abashe kukurwanirira. Abari baragiye bagaruke, abari baretse umurimo wongere bawukomereho, kandi Imana ivuganye namwe ngo umuntu wese aho yari yaragiye navo yongera agaruke, agarukire Uwiteka nawe aramugarukira. Imana ishimwe. Papa, uri ibyiringiro by'abakwizera. Twarakugomeye twiyubakira ikindi gicaniro, ariko turagarutse. Twahuye n'ibibazo turagenda, ariko turagarutse. Twemerera utugarukire natwe tuzajya tukugarukira, kandi ntuduhore icyaha cy'abagiye, ahubwo uturengere. Fasha umuntu wese udukurikiye, wari unaniwe umushoboze, wari uremerewe umurengere, kandi utubere ibyiringiro, natwe tukubonereho umugisha. Usubize buri wese mu mwanya we. Dusenze twizeye ko ubikoze kandi ko utugarukiye, mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen.